ndabizi ko kuba mvuze kuri Claude biramufasha kuzamvugaho iminsi myinshi, ariko reka muvugeho gutya nk'umuntu mukuru tumenye amagambo avugirwa mu ruhame n'atavugwa. Umuntu wita pasiteri ashingira kuki? Uwo kumvira ibigwi mwese mwagombye kuza induru kuri muntu ntataniye na Satani. Uwa gatatu we Sebiradiyo numvise nzi mama wari mwise numvise azi kwita Sebiradiyo niwe kigo girimo abantu batatu. Uyu ni ikigo gifite ikintu abarizwa yitwa muri Pastor Claude so umupasiteri. Ko ni umuntu bigaragara uhubagurika uyita pasiteri utagira urusengero. Uwankozeho ibiganiro wese aragapfushe kuko napfushije. Yitwaga umukozi w'Imana none basigaye yitwa Sebiradiyo warutswe n'agakiza gatangira kwizirwa no kuberwa n'urubuga yiyandikiye ku mbuga nkoranyambaga kubera irari ry'ubwamamare ryamusasa ubwonko, aho kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'umuhamagaro yirataga agatangira kwiyita umunyamakuru kuri murandasi, ariko nabwo wasebeye imbere ya kamera na mikoro bigatinda bwacya karatangira kwisanga mu ntambara za hato na hato z'amagambo hagati ye na bagenzi be basangiye ikita rusange cyo kuba baramamaye ku mbuga nkoranyambaga. Mu mboni za bamwe Pastor Claude n'ingirwamo pasiteri yanduje isura y'abakozi b'Imana kubera imvugo n'imigirire bye bivusanye n'icyo yita umuhamagaro w'Imana yahamagariwe gukora ku isi, ndetse ku bw'iyo mpamvu ngo mu mazina yita kuri gukuramo pasiteri agasigarana amazina asanzwe yiswe n'ababyeyi be ariyo Niyonzima Claude. Pastor Claude niko mumwita. Numva ibintu avuze njyewe ntegereje kugira ngo mvuge umuntu uzamwita pasiteri. Nagiye gushaka imiti imbere mbese ntibavuga mu rusengero muti amena njye ntusubize. Umuntu wita pasiteri ashingira kuki? Uwo kumvira ibigwi mwese mwagombye kuza induru kuri muntu ntataniye na Satani, ariko mumwita pasiteri mute? Umwaduko w'uyu mugabo ku mbuga nkoranyambaga watangiranye n'udushya twinshi bucyanogiramo akarusho ko kugira umwimerere n'ubuhanga mu gutukanira mu ruhame nk'uwabihawe mu burere. Iyi ikaba intwaro kirimbuzi yamufashije kwirwanaho mu ntambara z'amagambo akabwaho cyangwa se akaba ku basitari nyarwanda bagenzi be. Mu kiganiro cyacu cya none rero tugiye kurebera hamwe abasitari nyarwanda batandatu ariko basanzwe ari abanyamakuru bamaze gutana mu mitwe na Pastor Claude Rukaburagica mu ntambara z'amagambo zarwaniwe ku mbuga nkoranyambaga, aho njye nawe duhura twandaritse amatwi n'amaso. Wageze kuri New Factual Entertainment kandi cyo gukora urakizi. Ikaze rero mw'isi byamamare aho ubuzima bw'abamamaye buri ku karubanda. Nitwa Shadrack Niyonshuti, munyemerere tutangire gutya. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga intambara y'amagambo hagati ye n'umunyamakurukazi Madame Scovia Mutesi bapfuye ko yamunengeye kenshi gukoresha imvugo nyandagazi mu ruhame ngo yirengagije ko yiyita pasiteri. Mu kwakira kwa 2023 mbere gato y'isomwa ry'urubanza rwa Apotre Yongwe, Pastor Claude wari mu bitabiriye isomwa ry'urwo rubanza yashinjwe n'umukozi wa Yongwe kugambanira shebuja Yongwe, maze muri izo mpaka zaberaga imbere ya kamera na mikoro by'abanyamakuru mu burakari bwinshi Pastor Claude ashituka yavugiye mu ruhame kari muri agira ati ntabwo mpagarana n'umwanzi. Umwana akina n'imbyiro ntakina n'amapeyasi. Wabyumvise mani? Uzajya ukina n'ibyo z'umubiri wawe ntuzakine n'amapeyasi. Scovia cyumva amagambo ya Pastor Claude yahise yambaganira kuri muri ubu buryo. Nk'abantu mwe ndimo kuvuga urusengero abantu bamwe ngo Scovia ngo wivuga ku bintu by'Imana, ariko abantu b'Imana ko barimo gutuma tuvuga ku bintu by'Imana. Imvugo yakoresheje uyu mugabo witwa Claude mu ruhame ntabwo ikwiye umuntu wese. Ndabizi ko kuba mvuze kuri Claude biramufasha kuzamvugaho iminsi myinshi, ariko reka muvugeho gutya nk'umuntu mukuru tumenye amagambo avugirwa mu ruhame n'atavugwa. Mu kanwa k'umunyabwenge hava amagambo y'umumaro. Gusa Pastor Claude uzwiho kutaripfana nawe ntiyatinze gusubiza. Scovia wari umaze kumunenga bikomeye, maze mu magambo yakarishye yumvikana agira ati Scovia mfite imyaka 50 y'amavuko, ntabwo ndi umwana w'uruhinja ubwira ugira gute. Scovia ndi umunyarwanda, nanjye reka ngusabe utubashe ko ntari umugabo wawe, ntiwakubaha ko ndi umugabo ufite imyaka 50. Scovia ntiwakubaha ko ufite abana bakuze, nta bujyanama bwawe ngusabye ntushinzwe habe na gato. Izo namungira shaka abo muri famiye y'wanyu zibagira, jewe sindajya kumusabiriza ukana. Hano ukwiye kugira ngo harasinga undi amwumvishe kari intoza, amwumvishe kakomeye ku rutundi muri iki gihugu. Iki gihugu nta muntu ukomeye Scovia, hakomeye Imana na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda n'itegeko nshinga Scovia. Gusa nyuma y'iritirana amagambo Scovia na Pastor Claude ntibongeye guhigana ngo bongere guhanganira mu ntambara y'amagambo. Ku
mwanya wa gatanu turasanga intambara y'amagambo hagati n'umunyamakuru Karegeya Omar Jean Baptiste bapfuye ko yamunenze birimo kwiyitirira umwuga w'itangazamakuru, ubuhubutsi n'indi myitwarire itaboneye ikunze kumuranga, ari naho yahereye amubatiza akazina ka Sebiradiyo. Ubusanzwe bombi batandukanwa no kuba umwe ari umunyamakuru w'umwuga undi akaba umunyamakuru wo kuri murandasi ukora ibikorwa n'ibidakorwa ngakunde yibonera amaramuko. Gusa mu bihe bitandukanye umunyamakuru Karegeya yakunze kunenga imigire n'imvugo zimwe na zimwe bya Pastor Claude ari nabyo biherutse kubateranya kuva mu mpera z'ukwezi kwa Kamena 2026 bagaterana amagambo ku mbuga nkoranyambaga, uretse ko aya Pastor Claude yari yuzuyemo ubumara n'umwanda byikubye inshuro ibihumbi bya Karegeya muri ubu buryo. Twayikwiye turuva mu myaka 5 nta banyamakuru dufite ari bari abanyamihanda ba Sebiradiyo gusa. ko ni umuntu bigaragara uhubagurika, uhita pasiteri utagira urusengero, ufite ibindi ufite amateka atari meza cyangwa atazwi, uri ku rushako rurenze urwa kabiri. Bwana Karegeya, nshobora kuba nararongoye nyuko hanyuma ukaba waranshingiye nyuko muri abo bagore barenze umwe. Icyo kintu baza nyikubwire wa Mukaritasi. Karegeya naba ndi ikigoryi. Karegeya we, Munyarwanda aciye umugani ngo akataretse karasema. Ikigoryi cyatwaye Karegeya, ikigoryi citungiye imodoka, cyahaye rifute Karegeya, cyagaburiye Karegeya mu Kagarama muri restaurant. Karegeya adafite amafaranga agura ibiryo muri restaurant. Wa kigoryi wa, urajya kunyita ikigoryi wowe? Kigoryi ni urubyaro wabyaye n'umugore wawe. Wa kintagari, tujye tugufata tukorore harya ngo Karegeya w'igiki kintagari gusa. Uri igiki se muri iki gihugu? Urumva uri igiki? Urumva urifatanya na Sibomana Tanasi, warangiza ukajya ukaryongora ukajya kuvuga ubusabusa. Karegeya Omar, n'undi munsi uzakine n'ubugabo bwawe, ntuzakine na Claude. Bagore nashatse barenze 3, nashatsemo na nyokose, ubagore nashatse na nyoko yararimo. Mu yandi magambo, Karegeya ni ikigoryi, ni se w'ibigoryi, ni nyina wabo, ni se wabo w'ibigoryi, abana n'ibigoryi, akorana n'ibigoryi, aganirizwa n'ibigoryi, ibyo babana byose na Karegeya ni ibigoryi. Ku mwanya wa kane turasanga intambara y'amagambo hagati ye n'umunyamakuru mugenzi we kuri murandasi uzaba akiriho Sipiriye wamamaye nka Jihad bapfuye ko yavuze ko yagerageje gucuruza umurambo wa se, abanje kumwibutsa akari Birori yigeze kuvugira ku murambo w'umuhanzikazi nyakwigendera Gogo Glorious. Ubundi ku itariki 27 z'Ukwakira kwa 2025 nibwo Pastor Claude yakoreye ikiganiro ku muyoboro we wa YouTube asaba abakunzi be kumufata mu mugongo no kumuha ubufasha nyuma y'uko yari amaze gupfusha se wabo ngo wamubaye hafi mu bihe bikomeye. Twagize ibyago kandi ibyago biba ku bantu bose, ibyago ntibiteguza bitera bitateguje ngo bikubwire bika amafaranga. Nzatwara umuntu y'unuye mu rugo. So urumva rero ibiganza byanyu birambuye, mw'ababyeyi mwe, mw'abasore mwe, mwankumi mwe, abasaza mwe, abakecuru mwe, abagabo mwe, mw'abadamu mwe, twakiriye na yombi. Support yanyu umugisha n'amafaranga, ibitekerezo n'amasengesho. Rero turasabye ubifitiye ubushobozi adufate mu mugongo, utabifitiye ubushobozi abumura akanwa avuge ngo mana uyu musaza Imana imuhiruko ridashira. Icyo kiganiro ntabwo cyakiriwe neza na Jihad kuko ngo atigeze yumva uburyo yabarigeze kumvikana avuga ko atari mu bazajya gushyingura umuhanzikazi nyakwigendera Gogo kubera ko yashyinguwe kure, kandi ngo nta views nyinshi yari kubona mu gufilima cyangwa se kwerekana uko umuhango wo kumushyingura wagenze. Aho rero niho Jihad yahereye amucyurira ko gusaba ubufasha bwo gushyingura se ari gucuruza umurambo we, ariko kandi ko ngo ntawe ukwiye kumufasha ngo amutabare mu gihe we atatabaye abandi yirengagije ko akebo kajya wamugarura. Umva se ngo akeneye support, reka mwumve support akeneye. Amafaranga, ibitekerezo n'amasengesho. Amafaranga, ibitekerezo n'amasengesho. Ibitekerezo, urashaka igitekerezo baguha ku muntu wapfuye ari iki? Ndashaka kukwibutsa amagambo wavuze wowe wangirwa mu pasiteri we. Ahubwo utu dupasiteri ngira ngo tuba twaraciye we. Ariko mureke mbabwire, hari ahantu muba mwaraneye mugomba kuza kubanza guheha. Uriya koko Pastor Claude, ingibi uri se Pastor Claude, ubu koko ntabwo uri guhena mu bakwe. Iyi sira kwinjiriye Claude, wagombaga kureba abantu bawe uri kuza mu banyarwanda bakibitse video koro. None si nyungu imodoka uri Kacyiru ugenda ifunga hejuru uzira sanguza mu hejuru ku murenge wa Fungi urangwa ibihumbi bitari munsi ya 25. Izo views ntabwo wazikuramo. Jihad sincuruza umurambo wa data kandi afite ibyo asize, ntabwo ncuruza umurambo wa data. Kasubiremo neza. Nje nahise muzanira rayivu ikiganiro yakoze ari gushinyagurira umurambo wa Gogo. Abumvise mu magambo ya Jihad bamushimiye kuvugisha ukuri kwambaye ubusa, ariko bamwe muri bo bamwibutsa ko aho umugabo aguye undi arenzaho utwatsi, bityo ko atari akwiye kumufatirana mu minsi mibi yari arimo.
gusa ku itariki Ugushyingo kwa 2025 Pastor Claude wari umaze iminsi mu gahinda kuko burasi wabo yagarutse mu kazi ke k'itangazamakuru byo kuri murandasi, maze mu mushinya mwinshi yumvikana asabira Djihad Yesu umutinganyi gupfusha nk'uko yapfushije, cyakora nyuma za kwigarura akarushya hamagara karenze umunwa. Uwankozeho ibiganiro wese aragapfushe nk'uko napfushije. Buretse gatoya uwankozeho ikiganiro wese isubiremo. Sinaje ku muhanda se? Yego. Sinagarutse ku muhanda. Uwiteretse. Sinagarutse ku muhanda. Yego. Ndi ku muhanda se. Aha niho turi. Umutinganyi wahozeho ikiganiro. Yaba utari umutinganyi wahozeho ikiganiro. Mwagira ibyago byo gupfusha. Ariko ese mwe oya simwe kumwifurira gupfusha. Pastor byabara amakosa. Cyakora kirakabaye Pastor Claude watsinzwe iyo ntambara byarangiye asabye imbabazi ku magambo y'ubushinyaguzi yigeze kwatura ku murambo wa nyakwigendera kuko Glorious kongigano na Gloriosa mukamwarumvise iriya video yanjye nakoreye ku Kacyiru buri umwe wese ambabarire kubera yuko iyo utararwaza umenya uko iyo utararwaza umenya uko barwaza, iyo utarapfusha umenya uko bapfusha. Ikindi kandi iyo utaragenda inzira umenya ko urugendo runaniza. Navuga ngo rero mu by'ukuri nari mfite abantu i Bugesera nari ngiye gukurikirana hafi aho, kandi uba hafi abari mu kaga cyangwa se abari mu byago, abagize ibyo byago. Ku mwanya wa gatatu turahasanga intambara y'amagambo yatangije ku munyamakuru Murindahabirene bapfuye ko yagerageje kumusibira umuyoboro we wa YouTube akoresheje ibihano bizwi nk'amastrike. Ubwo inkuru zitandukana ry'umuhanzikazi Vestina n'umugabo we Wedarago zari zigezweho, Pastor Claude yazishakiyemo views biratinda anatangira kuzicumuriramo. Bukeye inkoramutima ze zirimo n'abana be bamusaba kutazongera gukora ibiganiro ku itsinda rya muzika rya Vestina na Dorcas, maze arabibemerera anabishimangira mu kiganiro yagiranye na 3D TV Rwanda, aho yasabiye imbabazi umunyamakuru Irene Murindahabi n'abahanzikazi Vestina na Dorcas yahoze afasha mu bya muzika, yibonashimangira ko atazongera gukora ibiganiro bibaharabika muri ubu buryo. Rero sinifurije ibyiza Murindahabi, sinifurije ibyiza bari abana. Ibiganiro nakoze ku muryango wa Vestina, ku babyeyi biwe, kuri kampanye ya Murindahabi Irene, bose navuga ngo I'm very sorry, so sorry, basi sorry, cyangwa se mbabarira Murindahabi atimu yawe. Yego. N'abanyarwanda bose muri rusange kuko nabo barabibonye, nakubwiye ngo umwana wanjye yarabibonye, nakubwiye ngo madamu yarabibonye. Gusa nyuma y'iminsi itageze no ku 10 Pastor Claude yatishije agaciro imbabazi n'isezerano yahaye Murindahabi n'abahanzikazi be, yongera kubakuraho ibiganiro mu buryo bwababaje Murindahabi wahise amusabira ibihano bikakaye bizwi nk'ama copyright strikes ku muyoboro we wa YouTube witwa Ikaze TV Rwanda. Ibintu byazuye kamere mbi ya Pastor Claude wahise utangiza uruhererekane rw'ibiganiro bisebya cyo kwandagaza Murindahabi wabyumvaga ntamusubize icyakora nyuma akaza kumukuriraho izo strikes nawo musozo wihangana ryabo mu ntambara y'amagambo. Aho kugenda abana bagira muri shuri Murindahabirene, aho kugenda abana bagira muri shuri Murindahabirene, twembi twagimagiragira najya magiragira cyangwa ukajya twafatafashe mu kibuno, dufatafata mu kwaha, dutumaho ba chairman, dutuma ba kamarade, dutuma n'abandi, ariko Murindahabi reka kugize ukuri, aho kugira ngo abana bagira muri kujya ku ishuri Murindahabirene nasanga baje hazi magiragira, wowe urafata cano z'abantu ugafata imyana ukagira ngo riri kwita strike amataro y'abantu, wowe warangiza ukanyihamagaza koro ufite strike zingahe muri dashboard. We mfite iki maze gusobanukirwa impamvu, ariko mbabwiza ukuri niba na ngombwa ushobora kuzaba igitabo muri social media, niba na ngombwa biraye ngombwa zari igitabo cy'aba social media influence. Banyarwandakazi yewe ndateza ubwega Murindahabirene waye mayipaya n'abanyabana yazanye ku shop muri social media, ntabwo twapfa. Murindahabi uri umugome. Ku mwanya wa kabiri turasanga intambara y'amagambo hagati n'umunyamakuru Sibomana Atanazi umwami w'igitaramo mu Rwanda wamwise ikivuga momo, bapfa ko yavuze ko Sibomana ari ikigoryi, umusazi, akanagiwe yitwaje kamera kubaza abaturage amakuru ye, yewe akanamwita ikigarasha igihe byavugwaga ko yahunze igihugu nyuma yo kuyoboka umurongo mushya wo gutangaza inkuru zitavuzweho rumwe zigaruka ku mateka y'u Rwanda na jenoside yakorewe abatutsi yashinjwaga gupfobya. Sibomana Atanazi wahindutse inyamaswa muntu, wahindutse ikigarasha
urimo urabiba ingengabitekerezo mu banyarwanda n'abana b'urubyiruko rw'u Rwanda. Nta nubwo namwita umusaza uriya mu Karitasi, ndavuga ni kiriya gicucu, iki kigoryi cyamaze kwambuka, cyarenze imipaka, yamaze kugera mu gihugu cyo kwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Yuri ikivuga momo namwita ikivuga momo. Banyarwandakazi, mwarebye yambaye imyenda ya FPR Inkotanyi, uyu nguyu yageze iwanjye aporoteje cyangwa se arinzwe na bamwe mu banyamuryango ba FPR Inkotanyi, kuko si umunyamakuru, ndagira ngo mbibabwire, si umunyamakuru, ni umuyutuba, nta tangazamakuru azi, ariko afata mikoro akagenda mu baturage, twe tutarigeze tubikora, turi abanyamakuru, twakorera leta, twakorera izindi nzego. Uyu aravuga ngo Simana narwaye mu mutwe, nagiye imbera ngiye gufata imiti, bari n'abantu nabwiye ngo mwamwiyumviye. Igihugu kikemera umuntu nk'uyu, ishyaka rikamwemera, uyu muntu uvugira ibintu nk'ibi, mu by'ukuri dusanze cyangwa dusanze hari abantu akorera cyangwa bamushyigikiye, tukamenya abari, uretse ko bavuga ngo buri ngo leta yamukoresha njye ntabwo mbyemera. Usigaye ntabwo bibaho. Leta y'u Rwanda se reka ntabwo wenda yakora ibindi, ariko dushobora gukora amakosa nk'ayo ngayo. Gusa ikibazo, yambara imyenda igaragaza ko ari uw'ishyaka ry'ubutegetsi. Pastor Claude niko mumwita, mwumve ibintu avuze. Njyewe ntegereje kugira ngo mvuge n'umuntu uzamwita pasiteri. Nagiye gushaka imiti imbere, mbese niravuga mu rusengero muti amena, njye ntusubize. Umuntu wita pasiteri ashingira kuki? Uwo kumvira ibintu. Kugeza ubu nuko iterana amagambo ryabo ritagikakaye, ariko bajya banyuzamo bakongera kubwiranira kari muri ku karubanda, umwe yita undi kigarasha, undi akamwita umuvugamo. Ku mwanya wa mbere turasanga intambara y'amagambo hagati ye n'umunyamakuru Manirakiza Theogene bapfuye ko yamwise ikigarasha, n'izindi mpamvu zifitanye isano no kutabyumva kimwe ku nkuru bombi bakoze ku rupfu rw'umunyemari Habimana Noel. Nyuma y'uko hanze igihugu umunyamakuru Manirakiza Theogene mu kiganiro yakoreye ku miyoboro wa YouTube yikomye butatu bw'abiyise abarwanya abanzi b'igihugu, ariko mu mboni z'abandi ari ibigoryi byuzuye ari mu magashi kabako na Pastor Claude, ariko ageze kuri Pastor Claude amusobanura nk'ikigoryi gikuru muri bo gishukwa kigakora ibyo kitazina, cyane ko bari bamaze iminsi batumvikana ku rupfu rw'umunyemari Habimana Noel, ari narwo rwashibutseho umuzi wo guhunga igihugu k'umunyamakuru Manirakiza Theogene. Pastor Claude yahise anatangira kwita ikigarasha nyuma yo kumenya ko yahunze. Uwa gatatu we Sebiradiyo n'ubwiza umumama wari mwise n'umwise azi kwita Sebiradiyo, niwe kigo girimo abantu batatu. Uyu ni ikigoryi udafite ikintu abarizwa yitwa ngo ni Pastor Claude, si umupasiteri, ni injiji, n'ibyo avuga ntaba bisobanukiwe, n'abo bari kumwe bamurura ntaba bizi, ndetse n'imitego abarimo y'ibyo ari yuko bamuhaye ikiraka cy'ibyo ari gukora, hashobora kuzamenya yuko ameze nka shikarete bafata bamara kukuramo bwa buryohe bagacira. Uyu niwe kigoryi muri abantu batatu. Abantu bavuze ngo ibigoryi bitatu, ndaza kubereka yuko ndahera kuri uyu nguyu hagati nawe ndi buvugeho. Ikigoryi nacyo ntabwo umuntu ufite ubwenge ashobora gufata umwanya wo kujya gusesagura ikigoryi. Pastor Claude akimara kubona no kumva ibyo yavuzweho n'umunyamakuru Manirakiza Theogene, nk'ibisanzwe kamere mbi ye yahise ihaguruka, maze nyuma y'amasaha make abinyujije ku muyoboro we wa YouTube araza mutukana umwete n'ishyaka agira ati, wajya ushyiraho thumbnail yo kwa so na nyoko na nyogosenge, ukareka gushyiraho thumbnail ya Claude n'iya Magashi n'iya Innocent, washyizeho izindi thumbnail. So iyo ufashe thumbnail y'ibigoryi rero, chano yawe irebwa n'ibigoryi gusa. Uri umuyobozi w'ibigoryi. Umuyobozi w'ibigoryi rero ashobora kuba akorana n'ibigoryi. Umuyobozi w'ibigoryi apostinga ibigoryi, akabana n'ibigoryi kuko ari perezida w'ibigoryi. So mu yandi magambo reka tuyifate dutyo. Theo, twemere ko ibyo wavuze, ariko kandi uri perezida w'ibigoryi. Ntushobora kuba uri umunyabwenge ngo ufate ibigoryi bitatu ubishyire kuri thumbnail, nurangiza abanyabwenge bakosoma ibigoryi. Bivuze ngo rero perezida w'ibigoryi aba yafashe ibigoryi akaba nka perezida wabyo, akaba ikigoryi akaba perezida w'ibigoryi. N'undi munsi nushaka guhoha uzagenda uhohane na so na nyoko, uzagenda uhohane na nyogosenge, uzahohane n'abo wabyaye, ariko kuri jyewe subuto. N'undi munsi perezida w'ibigoryi ni Manirakiza Theogene w'Ukwezi TV. Kugeza na n'ubu aba bombi baracyacyucyurana mu ruhererekane rw'ibiganiro bakorera ku miyoboro yabo ya YouTube. Ni nuko nsoje ikiganiro cya none. Nitwa Shadrack Niyonshuti.
iyi ni Neo Factor Entertainment, mukomeze muturebe kandi mudukunde.